Ngiye mu rukundo inshuro nk'igihumbi. Kanyuko. King James, iyo baguhamagaye bakakubura uba uri hehe? Ndimo ndashaka umugati. Kabandi muri Kigali akazi kaba kabuze, se wowe akuba uri gukora ni bwoko ki? Ndakanika, ndogosha na moto, iyo nyibonye ndaroba. Safi, baba bagutijemo gukanika cyangwa kogosha n'igifungo, wakemera iki? Amagi, ubu bintu Safi yivugisha ngo ahitamo igifungo, azi ibyo wakora gukiri ibyaro. Nkiri mu byaro nari umuyede. None se Amagi, wageze i Kigali uhita ubireka? Nageze i Kigali ubu ndi umufundi. Hanyuma se Amagi, ko abantu banyu bavuga ko bagukumbuye, urateganya kubasura ryari? Ndagaruka kuri Noheli bitihise nze ku bunani. Amaroni, ntawe ko waturutse mu cyaro ukaza i Kigali, wasanze i Kigali bimeze bite? Nageze i Kigali nsanga ibintu ari danger. Ubwo nyine wagiye wigiza uwa danger, ubundi se ushaka umuntu akagufasha? Abantu ni banyamwigendaho. Ku buryo wari kubura n'umuntu umwe ugufasha. Kubona ugufasha ni tombora. Amagi, Amaroni rateramuka agushyitseho ntiwari kumufasha? Reka nkwihorere. Kubera iki se, Amagi? Umuntu urakira mukaba inshuti magara, ku butunzi bwashira mwanahuraga kwemba. Hanyuma se wowe Marina, ni ukubera icyo udafasha abandi kandi Imana yaraguhereye ubuntu? Ni uko umusaruro uva muri uyu muziki nta wundi muntu twawusangira. Kandi usanga hanze hano wigize umwana mwiza nk'umuntu wafasha abandi. Amanyanga mutanyuzamo ijisho. Marina, njye ndumva utazabona umuntu ugutereta umeze gutyo. Uzi inshuro ngiye njya mu rukundo? Umaze kujya mu rukundo inshuro nka zingahe? Ngiye mu rukundo inshuro nk'igihumbi. Platini, uba wakubwira ngo ujye mu rukundo na Marina, wabyemera? Agatima kanjye ni gato n'akarinze inguno z'i Kigali zo kubeshya. Kanyombya, uretse Platini utinya urukundo, wowe wakubwira ngo ujye mu rukundo na Marina, ubona hari icyo yaba agutwaye? Ntacyo atwaye. Ntacyo atwaye, ariko twereke mujyanye mu rugo hakaza abatipe bafite amafaranga, icyo wahita ukora, ugapfa cyangwa ukamuzira? Yewe yewe yewe. Katika ribombe. Ndapfuye. Chiri kwanza. Nzakuzira. None se Kanyo, ubwo havuyemo umutipe umwe akagufata, wamwikura uvuga ngo iki? Reka kanyoko. Hanyuma se Kanyo, undi ashatse kuvuga ngo bakwice, wamucecekesha uvuga ngo iki? Ceceka amabere ya nyoko.